Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu aravuga ati, nimungane mwese abarushye n'abaremerewe, njye nzabaruhura. Nimwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho, kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshya. Muzamererwa neza mu mitima yanyu, koko rero umutwaro wanjye uroroshye, n'ibyo mbakorera ntibiremereye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, liturujya y'ijambo ry'Imana tuzirikana uyu munsi iratwereka ko Imana ituruhura, ikadutura imitwaro yacu, tukabaho nk'abantu bemaraye badahetamye ibitugu, kuko iba yadutuye imitwaro yose yaduhetaga umugongo, yaduhetaga ibitugu. Mu isomo rya mbere ryavuye mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, mu buryo bumeze nk'umuvugo, umuhanuzi asa naho avuga isengesho rye ariko mu izina ry'umuryango wose, nk'umuntu wabayeho nk'aho Imana itariho, agakoresha imbaraga ze zose, akagokera ubusa nk'umubyeyi wagiye kubise ariko akabyara umuyaga. Uwo mubabaro wose yagize, yari yizeye ko hava mu mwana, ariko yibaruka umuyaga. Mwumve rero uwo mugoko wa mwene muntu udafite Imana, umuntu udafite Imana, umuntu inzira ze zitayobowe n'Imana, umuntu udatabawe n'Imana, umuntu utafite Imana imugoboka ngo imurengere, akaba ameze rero nk'uwo watwite, wari utwite akajya kubise akababara, igihe cyo kubyara cyagera akabyara umuyaga. Umuhanuzi rero akabona yuko umuruho wa muntu atawutuye Imana ngo atabaze Imana, Imana bari umurengera, byazarangira bimeze nko kwibaruka umuyaga. Kandi nibyo koko, umuryango w'Imana wakoze iyo experience yo kugera igihe utera Imana umugongo, hanyuma uyoboka ibigirwamana, ndetse rimwe na rimwe ukibwira ko ibyo bakoze bayobowe n'Imana ari bituruka ku mbaraga zabo. Icyo ni ikigeragezo gikomeye cya mwene muntu. Imana yemera kugendana natwe, ikemera kutwifashisha umugambi wayo ikawutunyuzaho, kubera ko yanyujije umugambi wayo kuri twebwe, hanyuma tukaza kugira ikigeragezo nk'aho ari twebwe twabyikoreye, nk'aho ari ubuhangange bwacu, nk'aho ari imbaraga zacu. Hanyuma rero icyo gihe umuntu agatangira kubona ko ari akagabo, agatera Imana umugongo. Ubwo rero nyuma nibwo akora experience akabona yuko burya Imana yari iri mu buzima bwe atarayitera umugongo, nibwo ataruhiraga ubusa. Nuko umuryango w'Isiraheli byawugendekeye rero. Hanyuma rero umuhanuzi mu izina ry'umuryango agataba azuhoraho kugira ngo agoboke umuryango, awuruhure, yongere agendane nawo kugira ngo ugire ubuzima. Mu ivanjiri nayo rero Yesu Kristo agahamagarira
abigishwa be n'abandi bamuteza amatwi ati nimungane mwese abarushye n'abaremerewe nge nzabaruhura. Kugira ngo umuntu yumve neza aya magambo ya Yesu yabireba mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ugusubira inyuma gatoya mu isezerano rya kera, aho Yesu agira ati nimwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshye. Umutwaro mu gifaransa ju ubundi ni ingiga bashyiraga ku bitugu by'ibimasa bihinga. Iyo ngiga ikabihuza ibyo bimasa bihinga, ariko kubera ko cyabaga kiremereye kigatuma icyo kimasa giheta ibitugu kugira ngo kibashe guhinga. Ariko ntabwo iyo ngiga ntabwo yahitaga ibitugu gusa, ahubwo yakoboraga n'iyo nyamaswa yabaga igihetse. Hanyuma rero muziko Imana mu isezerano rya kera igira iti uyu muryango ufite ijosi rishingaraye, ntabwo wemera guheta ibitugu kugira ngo ugendane n'Uhoraho. Hanyuma nanone igihe cya Yesu, ubwo mvuye mu gihe cya kera, mu gihe cya Yesu hari abandi bigisha. Abo bigisha nabo batangaga amabwiriza menshi aremereye abera abantu nk'umutwaro, abera abantu nk'iyo ju, nk'icyo gitwaro kiremereye cyane. Yesu Kristo rero nk'umwigisha uje mushya akababwira ati njyewe mundebereho, ntagombaho umutwaro uremereye. Ayo mategeko ye, itegeko rye ntabwo riremereye, ntabwo ryakobora umuntu ibitugu, ntabwo ryatuma umuntu ahetama ibitugu, ntabwo ryatuma umuntu ahetama ibitugu. Hanyuma rero wahuza ibyo byose ukumva uwo mutwaro Yesu aduha utaduheta ibitugu itegeko rya Yesu ni itegeko ry'urukundo. Iryo tegeko icyarimwe riduhuza nawe tugaheta ibitugu tukagendana nawe, rikaduhuza nawe nk'uko iyo ngiga ihuza ibimasa bibiri. Iryo tegeko rya Yesu riduhuza nawe tukagendana, ariko ntabwo ari itegeko twebwe riduheta ibitugu, ntabwo ari itegeko rikobora ibitugu byacu. Ni itegeko rituma tugenda twemaraye, rituma tugenda twemye tutahetamye umugongo. Hanyuma andi mabwiriza yose atarimo Yesu Kristo ni amabwiriza duheta ibitugu, akaduheta umugongo, akadukobora. Twakire rero iryo rya Yesu Kristo. Ayo ubwo ni ukuvuga andi yose ni bitandukanye n'amategeko y'Imana. Ibyo byose biheta ibitugu bya mwene muntu bikamugonda, bikamukobora, akaba hatigenze. Niba rero dushaka koko kugenda twemaraye, uyu munsi twakira iryo tegeko rya Yesu ry'urukundo. Si n'itegeko rya Yesu ry'urukundo gusa rituhora rero rituma twunamuka, ahubwo ese nigiye ndi gusenga, igihe cyo gusenga cyanjye kiba umwanya wo kubura umutwe, wo gukura kuri njyewe imizigo yose indemereye. Igihe cyo guhabwa amasakaramentu, cyo guhabwa penetensiya, kiba umwanya wo kureka Imana igakura ku bitugu byanjye uwo muzigo undemereye. Igihe cyo kuza mu misa kiba umwanya wo kugira ngo Nyagasani anture umutwaro uremereye. Tubizirikane muri iki gitambo cy'Ukaristiya, kandi niba hari umutwaro uremereye dufite, nta mpamvu yo kusubira nayo. Umutwaro w'icyaha, umutwaro w'amaganya, umutwaro w'inzangano, umutwaro w'inzika, umutwaro w'ubundi bukene bwose bwa mwene muntu akira mu mutima we, nta mpamvu yo kusubizayo, kuko udutura arahari muri iki gitambo cy'Ukaristiya.